ugaba ugufata unuka urwagwa uri buzizi umva inzoga zarakwishe uri umumanyura amazi uteye ubwoba yarangiza ntagira isoni zo kugufata uri umumanyura amazi akagukarabya akagusiga ndashaka rero kubwira abakozi imana yarambwiye ngo nimwitware neza abasimbura barahari imana yarambwiye ngo mbabwire ngo aho mwavuye hari yabandi aho yakuye abasinzi basigayeyo aho yakuye Yes ndagusuhuje cyane we wamaze kuba umukunzi cyangwa wahisemo kugikurikira televiziyo ya Kwizera Yesu TV Kwizera Yesu ese wowe umuntu ahita kubaza wizera nti kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazabura kuba ese we nawe wizera Yesu wo ukurikiye kino kiganiro wihe igisubizo mu mutima wawe uwo kwizerwa n'umwe gusa ni Yesu kuko niwe nshuti tujya twizera ntidutenguye murabibona kuri kamera za Kwizera Yesu TV ko turi kumwe n'umukozi w'Imana mumaze kumenyera muri benshi kuko ntabwo ari ubwa mbere aje kuri iyi shene ariko ushobora kuba wowe uri kureba iki kiganiro ukiguye hari ubwa mbere uje kuri iyi shene ya Kwizera TV cyangwa ari bwo bwa mbere umubonye niyo mpamvu nubundi nza gusaba mbere y'ibintu byose nkuko dusanzwe tubigenza abanze yibwire abagiye kumukurikira kugira ngo umubonye ubwa mbere ubashe gusobanukirwa rinde mugiye kuganira kugira ngo tuze kugendana mu kiganiro cyacu tuziranye turi kumwe nanjye rero nitwa mukesha imana emerita twi ku izina rya mama Charlene yego mama Charlene ubundi mu murimo w'imana ni muntu ki cyangwa se mu nzu y'imana akora iki ndi umuvuga butumwa w'umuhamagaro ntabwo ari ubushake se aya ntabwo ndi ubushake nge ndi umuvuga butumwa w'umuhamagaro ibindi nkora birahari ariko nduva atari ngombwa kubivuga kubwo impamvu zawe mwibanga ya yindi zanyura no muru no mu muriro ntishye yego tujye kuva mu yo mwibanga none tugende yo mu ruhame tugende yo mama bariyo twiganirira kuko nyine intego yacu no kubwiriza ubutumwa bwiza kandi Yesu niyo misiyo yadusigiye ngo mugende mu mahanga yose mwabwiriza ubutumwa bwiza kugeza ku mpera y'isi wasanga umunsi ugiye kugera ku mpera y'isi wasanga umunsi ubutumwa ugiye kugeza ku mpera y'isi yebura soje byanditswe aya yebo tumwe burakomeje kandi Yesu ntabwo azaza butarahagira nayo mpamvu bona n'izi nzira zose oya ntabwo ari cyo kimutindije umunsi n'isaha ni wubizi kimutindije ni wukizi cyane ko ntabwo yatinze ntabwo yatinze nk'uko bamwe babivuga ntatinze isezerano ahubwo nuko isaha itaragera kandi n'ubu wabona igeze kuko nta uzu umunsi n'isaha yaravuze ngo dore ndaza vuba nsanyingororana yes vuba h'umuntu rero ni gihe harimo umuntu wese agomba gora yiteguye yes yamaze kutwibwira rero mama Charlene tugiye nyine kuganira cyangwa ufite ubutumwa amaze iminsi atambutse ubutumwa kuri iyi televiziyo ubutumwa Imana amuhaye ahubwo nahita nibaza buno butumwa buri hari n'ahandi buba kuba amaze kubukurikira ubu butumwa nabuzungurukanye muri iki gihugu cy'u Rwanda kuva nka ryari natangiye kubutanga muri 2005 na 6 gusa sinabuherewe rimwe ntabwo nabuherewe rimwe nagiye mbuhabwa buri mwaka Imana yajyaga impa ubutumwa urumva natangiye kubutanga muri 2005 ubwo urumva ntago ari bwose nubwo nari mfite yego aha none dushobora kwibaza ugeze ku kiye gice cy'ubutumwa se hari ubwo uyu mwaka hari naho none dushaka kwinjira nyine muri episode abantu bagiye gukurikira kuko abantu bagenda bakurikira episode tugiye gukurikizaho ni episode ya 8 ni ubutumwa bwitwa ngo itware neza abasimbura barahari itware neza abasimbura barahari itware neza abasimbura ngiye mise mise nibaza ikibazo mbere yo gukomeza ubwiriza ni bande bagomba kwitwara neza abasimbura bameze ikipe zimenye abo zihangana nabo Imana iduhamagara yaduhamagaye tugirira icyizere iduhamagaza amaboko yayo akomeye kugira ngo tukore umurimo wayo ubwo rero abantu bishe umurimo n'abatakiwukora izabasimbuza abandi kuko akazi kayo ntikazahagarara iyo umuyaya kunaniye cyangwa umuzamu cyangwa umuboyi
uramwirukana ukaza nundi yego no mu mirimo isanzwe iyo umukozi ubona adakora neza uramwirukana kugira ngo akazi kadapfa itware neza abasimbura barahari imana yagira ngo ibwire abantu ko batasinye kontara ya burundu ku kwitwara uko byumva mu murimo w'Imana hari amategeko abihanira iranirukana ubwo rero ubwo abantu bari bubyumve barahita bakora ikintu bita guhita bitwara neza kugira ngo boss atazabirukana kandi buryo Imana yakwirukanye mu kazi kayo nta nundi wagushobora kuko Imana izi kwihanga buri Imana na Imana no igirokirita eh reka rero kumubwire kera nkikizwa kera nkikizwa hari umuntu wazanye ubutumwa ariko uvuga ngo Imana yantumye ngo iri guteza icyamunara impano ubwo kuko banyirazo bitwaye nabi ariko ni kera nkikizwa ngo ubwo rero ngo iri guteza icyamunara impano aho nari nicariye mu cyumba nari nkiri umwana muto ariko narakijijwe bari yari mu bucuranzi nari kugura ndangije mpita mbwira Imana nti ngewe ndiguriye kandi ni ukuri Imana yise impimano impano yivuga butumwa impimano y'ubuhanuzi impano y'ubwenge yampaye impano se kugura byasabaga ngahe cyangwa byasabaga iki oya ibintu by'Imana rero nta muntu ugeza namwe ibyo ngo uvuga kugura oya iyo uvuze ngo icyamunara reka nkubwire Imana yivuze ngo icyamunara ibishatse kuvugira abazikoresha nabi ku Imana igiye kuzitangira naho ubundi nubuntu ntago Imana igurisha tagira wegeranya ama miliyoni ngo ajye kugura impano yo kuririmba kandi Imana bitangira ubuntu ikisaba ngira ngo ni umutima ubikunze yego arahugeze uravuga ngo iki ku kintu kijyanye n'umamagaro ntabwo ari kudevi ikiganiro cyacu kuko ibyo dukora byose ni ubutumwa bwiza ubundi mama Charlene ni gute ushobora kumenya umuhamagaro wawe kumenya umuhamagaro wawe ubundi rero wenda ngenda hera ku wanjye ubundi iyo Imana yaguhamagaye ubyiyumvamo sibyo kubera yuko njyewe wenda ntaranabatizwa ntarabatizwa ariko ndi kwiga natangiye kwigisha naba nicaye mu iteraniro nkiyumvamo gusoma ijambo ry'Imana nkumva mbese nkahita nandika agapapuro mfite ijambo ry'Imana nkahita igo nta muntu uyoberwa umuhamagaro we mbese wemera ko ari abantu babafosinga imihamagaro nabo niyo mpamvu birabacanga ubu siyonze kuba ntarahamagawe mba nkiri umuvugabutumwa iyi Imana yaguhaye umuhamagaro ari wawe ikintu cya mbere ikora ni ukugushyigikira kuko no kuvuga ngo nabyiyumvagamo ntabwo nabyiyumvagamo kubera yuko byabivuye mu maraso no mu misokoro ni Imana yari yamaze kubyestara muri njyewe yego niyo wahamagawe ntuvunika niyo wavunika izo mvunura zisupport urazihanganye ntureba nk'ubu ntubona nimba hari ikintu nkunda n'uyu muhamagaro kubwiriza naho nabamara kubwiriza ukampishye kwama n'inkoni n'ejo nagaruka uri kumva kandi ibyo nabyo nta kindi kibikora ni Imana ibi ikomeza kusukamo imbaraga kuko yabonye yuko ngomba kuba umuvuga butumwa umuntu rero uri mu muhamagaro ntavunika hahandi uzumva umuntu bamutumira w'umuvuga butumwa mukozi w'Imana ejo turagushaka cyangwa se dutabare rwose wo twari dutegereje turamubuze none iyerandu aya rwose ntimwanteguje umuntu uvuga ngo ntibamuteguje umusirikarizo arateguzwa icyo se nyine ni ikikwereka ko buryo batari umuhamagaro we kuko nge ndabizi hari n'abajyaga bampamagara ku mugoroba mama Charlene twe twategereje umuntu uza kutwigishiriza korali ibaze umuntu guhamagara nka saa 12 none duhakaniye none kandi abaririmbyi bari biteguye umuntu bafasha mama Charlene watubabarira ukaza ntago rero kumbwira ngo nimba babarira si ngombwa kunyinginga nuguhita nkubitama igitenge nkita ntega moto nkajya kuvuga Imana neza yego iyi ngingi ijyanye n'ibijyanye n'umamagaro ni nini cyane unyemere tuzayiganireho turebe itandukanye hagati ry'umuntu wihamagaye n'uhamagawe n'Imana ukorera hari hareka rero dukomeze ubutumwa dukomeze ikigisho cyacu cy'ubutumwa kuri iyi episode nyine tugeze kugira ngo tukumwanya no tubwire ikimana gitumye ku bantu bacu yego ngiye kubagezaho ubutumwa bwitwa ngo itware neza abasimbura barahari itware neza abasimbura barahari dareba ijambo ry'Imana rijyanye n'ubu butumwa abantu bamenye impamvu Imana izabasimbuza abandi kugira ngo babikosore
turareba muri Yeremiya mu bice byaho 8 ku murongo waho wa 11. Yeremiya ibice 8 umurongo wa 11. Uruguma rw'abantu banjye barwomoye baruca hejuru baravuga bati na mahoro na mahoro, ariko rero nta mahoro arimo ariho. Mbese hari isoni bageze bamaze gukora ibizira? Oya, ntabwo bakozwe n'isoni, haba no guhonga mu maso. Nicyo gituma bazagwa mu bagwa. Igihe nzabahagurukira nzabagira imirara, ni kuwiteka avuga. Nzabatsemba rwose, nta masera azaboneka ku muzabibu cyangwa imbuto ku mutini. Nibibabi bizaraba, kandi ibyo nabahaye nabyo bazabinyagwa, ni kuwiteka avuga. Amena. Ngeze rero kuri ubu butumwa, kuri episode ya 8. N'ubutumwa buvuga ngo itware neza, abasimbura barahari. Umurimo w'Imana abantu benshi bawukora uko babyumva n'uko bashaka, kandi umurimo w'Imana abantu bawukorera igihe bashaka n'igihe bashakiye. Murimo cy'umurimo w'Imana ntago abantu bawuha agaciro. Umurimo w'Imana ntago abantu bawubaha. Ni mbese bakora umurimo ari uko babonye akanya, abandi bagakora umurimo ari uko batananiwe, bagakora umurimo ari uko badafite ibindi bari bukore. Ariko ntago ari uko bimeze, nta nubwo ari uko bimeze. Nagira ngo nkubwire ngo nkuko iyo wamaze gusaba akazi uhabwa amategeko na nyiri waguhaye akazi, ni nako Imana umurimo wayo ufite akazi. Nta muntu ushobora kujya kwaka akazi ahantu yamara kuhagera akajya guhindura amategeko ya bosi we, ntabwo bishoboka. Ahubwo bosi ni we uguha amategeko ugomba kugenderamo. Ikindi, abantu mujya mugira kubaha imirimo yanyu, yaba iyo mu rugo, yaba mu bucuruzi bwanyu, yaba no mu bindi bigo bitandukanye muri za kampani aho mukorera, mukagerageza guha agaciro akazi kanyu kandi kakagenda neza. Ndetse wabona hari ibipfa ukifuza ko byakira, byakemuka. Wabona hari bitameze neza ukifuza ko byamera neza. Ndetse wabona hari n'ibindi wakora kugira ngo akazi kawe ukora kagutunze kagufitiye umumaro kagende neza, ukabishyiramo imbaraga n'umutima wawe n'ubwenge bwawe. Ariko byagera mu murimo w'Imana mukawica mukawangiza. Kandi nagira ngo mbabwire ngo nta bosi wagukoresha ngo arutu witeka, nta mu bosi wakumerera nka Kirisi tuteze kubona. Kuko uyu mu bosi Kristo, ndavuga uyu mwami wacu waduhaye akazi, we ni ukuri kose yaduhaye akazi ntacyarebyeho, arakabyara. Dore ni munafashe tumuhe icyubahiro. Ntago jareba diplome, ntago ajareba hukomoka, ntareba ikene wabo sifa kwa Mungu, ntareba ubugari, ntareba uburebure, ntareba uburanga. N'umugabo ugufata unukurwagwa uri buzizi, umva inzoga zarakwishe, uri umumanyura amazi uteye ubwoba. Yarangiza ntagira isoni zo kugufata uri umumanyura amazi, akagukarabya, akagusiga, akakwambika, yarangiza akaguha Bibiliya atugenda ubwiriza abantu banjye. Ntarobanura ku butoni. Nta mubosi rero umeze nka Kristo uzabona. Kuko abobosi iyo bagiye gushaka abakozi bagira ibyo bashingiraho. Ariko Yesu arararuza byose, akaza akagufatisha ibiganza bye byera kandi wowe wanduye, akakuhagira atakunennye, akagukuraho imyanda, akakwambika. Ntago areba za diplome, ntago areba ubwoko. Niyo mpamvu nkubwira ngo nunaniranwa n'uyu mugabo akaguha akazi ntugashobore, nta nubwo ikubi naho zabibasha. Imana itugirire neza. Haleluya. N'umugabo mwiza, n'umubosi mwiza. Reka nkubwire uzi ko mu babosi basanzwe umuntu arakwanga akaguha akazi. Ye, akaguha akazi. Hari naho wajya bakareba uburebure ufite, sawa? Rero hari naho wajya uri mugufi ntibaguha akazi kubera akazi bazagukoresha. Hari naho wajya kwaka akazi ufite isura mbi ntibakaguye kubera ibyo bashaka kuzabakorera. Reka nkubwire, hari naho wajya kwaka akazi wavuga intara ukomokaho bakanga kukaguha,
bitewe n'impamvu zabo. Reka nkubwire ikindi kintu. Hari naho wajya kwa kakazi bagafite bagafata ibintu byinshi bashingiraho nibakaguye. Kandi ufite diplome yawe, ufite n'ubwenge iriho n'amanota meza, ufite n'uburambe nibakaguye. Ariko uyu mugabo witwa Kristo niyo ngera ahabwa icyubahiro. Reka nkubwire. Iyo uri gasongo aguha akazi. Niyo ufite ubumuga bw'ubugufi aguha akazi. Reka mbabwire. Niwe wenyine wafasha abantu b'amoko yose kandi akabaha akazi kandi akabagabira kandi yababyaje umusaruro. Utagira ngo abo yahamagaye bose ntiyababyaje umusaruro. Yababyaje umusaruro nanjye ndimo. Yatubyaje umusaruro. Reka mbabwire. Nubwo baje batarize babwiriza bize kandi bagapfuka amatoka barambikaho ibiganza nahabwa icyubahiro. Nta mubose uteze kubona nka Yesu. Njyewe ndi ku butumwa buvuga ngo itware neza bazagusimbura barahari. Itware neza mu murimo w'Imana. Njyewe nabonye aho umuntu ashaka nko kujya kurepeta n'urugero. Atura uruzuba se ndaruca he nirwishire karibanze rihumbi. Ariko reka nkubwire ari bosi. Ari akazi ufite kaguhemba ku kwezi. Ntushobora gutinyuka guhamagara bosi. Ubwo se wabikora mbabarira umbwize ukuri. Aro nagira ngo nkubwire ko izuba ryacanye ari ryinshi ntago rwose ndi buboneke. Ibaze hari umuntu se wari wabwira bosi ngo izuba ryacanye ni ryinshi ntago ndi buze ku kazi. Ariko mugatinyuka kujya gusenga ngo reka izuba riho ribanze rigire gute ribanze rigabanuke kujya mu materaniro ufite yo murimo w'Imana uri bukore cyangwa no kujya guterana utihoya ndumva habyutse nabi ndabona hakonje reka habanze hacya akazuba kave. Iyo myiryo ni yanyu ni mu murimo w'Imana mwara wuboneranye ariko ari ahantu kura amafaranga ntabwo iryo jambo warivuga. Maze mujya mujya no ku kazi murwaye kugira ngo batakwirukane bagashaka abandi. Maze mujya mujya mu kazi musize n'abarwayi mu ngo zanyu uti ntasiba kabiri bakanyirukana ariko umurimo w'Imana mukawukora uko mubyumva. Kandi reka mbabwire ahantu mugirira ubwenge buke ujya wibwira ko Imana idahemba. Nukuri Imana ya Isiraheli irahemba. Nimba ushaka kumenya ukuntu ihemba uzaze nguha amakuru. Reka nkubwire natangiye kuvuga ku ihemba itaranangaburira. Navuze ku ihemba nayo inzu ntayabona banyirukana bana hanze. Navuze ku Imana ihemba n'imyenda nambaraga imikuburano ariko Imana ya Isiraheli irahemba. Ahubwo avuga ngo ugira ngo si Imana yapfa kuguhemba nayo igira ikintu bitigerageza sifa kwa Mungu. Imana igira igerageza ikoresha igerageza abakozi. Ye umva ukuntu ibigenza irabanza ikakwicisha inzara. Ye yanakwicisha inzara ikakohereza mu ivuga butumwa ntati kiguhaye ugira ngo ubishaka iki ibigira ngo urebe ukuntu bahamagara aro mwantumye ariko ntati cyo mfite buryo uvuze ngo ntati cyo mfite ihita iguha zero ikavuga ati uyu nta mukozi mfite. Yarabagerageje kandi mwebwe mwapfiriye beshi mwigeragezwe yabonye nta kizavamo. Hari nabo yamaze kwirukana mu murimo mumeze nka Sawuli. Sawuli yayoboye imyaka myinshi Imana yaramuciye ku ngoma. Murahari Imana yahaye umutuku murahari kandi n'abawicaranye barabizi. Ariko nje kukubwira ngo haracyari ibyiringiro. Yego muri uyu murimo w'Imana ushatse wakisubiraho none habikemera ukabwira Imana uti noneho nje gukora ntari umusonga rere nje ku kazi kawe kandi ngakore neza. Imana iragerageza di uzi Imana ikohereza mu ivuga butumwa iziko mwaburaye muri bunabwirirwe. Yego burya rero reka nkubwire iyo bakubwiye iyo uvuze ngo nibakoherereze iti cyuba watsinzwe gushyiriraho zero ibishaka ko namaguru yagenze. Nimba mushaka ko mbigisha nyine mwohereze itike nimutayohereza sinzi igukubitiraho ikindi kirayi ndavuga zero. Wanagerayo rero bati Imana iguhe umugisha. Wanagerayo bati Imana iguhe umugisha mukozi w'Imana watubwirije neza imbaraga n'amavuta kandi usuhuza abana ntibaguhe n'iripfumuye ukagenda ukambije impanga utuvuze koko ntawe wabarayo kwa kurakara kwawe Imana ikongereraho ikirayi. Muri make Imana irakugerageza ikakugerageza yamara kubona kuri umukozi koko igahita isinya nawe kontara kandi igira kontara ya burundu. Ntabwo Imana reka da nta demobe ziba mu murimo w'Imana.
ntago Imana ishaka kukwirukana mu murimo naho waba uri umusaza Imana ntago imeze nk'abantu hoye reka nkubwire nta nikicaro kizabukura Imana igitanga kuko imyaka yose umuntu afite akorera Imana aho imbaraga ze zigarukiye umugabo umwe yaravuze ati ngiyewe nari umusore ariko ndashaje ariko sindabona aho umukiranutsi yicwa n'inzara undi aravuga ati imyaka natangiye ndi umusore imbaraga nari mfite njya gutabara na niye saha nizo ngifite haleluya burya ntago Imana igitanga na pasiyo pasiyo n'izabana b'abantu bitewe n'inyungu mu mufite ntago Imana itanga pasiyo uzabaze ngura gusezerere ngo ufite imyaka y'ubusaza oya hoye kuko ne wa muntu ushaje abafite icyamaze mu itorero ntago izagutegeka gusimbuka nk'abato uzasimbuka nk'abashaje nyine ariko Imana ntigitanga pasiyo haleluya Imana yacu ishimwe mbese narindi kukubwira ngo nta mu boss mwiza nk'Imana hagwe Imana yaciro banura ku butone umva nkubwire umuntu aguhakazi ejo akakwirukana kandi aguhoya ubusa umuntu aguhakazi ejo bakaguteranya bakakugambanira bakakagukuzaho ntakosa wigeze ukora bakakurega ibirego ariko uyu mu boss witwa witeka we ntago ariko akora umugabo witwa Yobu hari ijambo ryiza yavuze abwira Birudadi na Zofari na Elifazi yarababwiye ngo nubwo imbere n'inyuma ntari kubona Imana iburyo nibumoso nkaba ntari kuyibona ariko uko biri kose izi nzira nyuramo uza amagambo bari bamaze kumubwira bamuca intege bari bamubwiye ngo umva rero Yobu ntago Imana yarimburira rimwe abahungu bawe ahubwo bagiye mu tubyiniro hanyuma bajya gutanga yotubizo Imana irangije irabamara hanyuma yo ibi bintu rwaya n'ibi bishyute ntago ari gusa genda wiyuzuze nayo wiyunge nayo uri bubona amahoro undi aramubwira ati Yobu ntago uwiteka ajya ahora agati umukiranutsi ahubwo ugende wihane bamurega ibyaha Yobu bamurega amanyanga Yobu atigeze akora reka nkubwire we ahita yivugutira umuti ako kanya aravuga ngo nubwo imbere ntari kuyireba nubwo inyuma ntari kuyibona iburyo nibumose kabidahari arangije avuga ngo ari kwizinzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu arangije avuga ngo ikirenge cyanjye cyashikamye ku ntambwe z'Imana inzira yayo narayikomeje sinayiteshuka arangije aravuga ngo igira icyo yitumye ninde wabasha kuyivuguruza kwicyo umutima wayo ukunze ari kikora ngo kuko niyisohoza icyo nategekewe Imana nimwongere mumfashe tuyihe icyubahiro aya magambo Yobu ntago Imana yigeze ifatanya na Birudade na Zofari ngo birukane Yobu kubera iki Imana yari izi ko Yobu ari kuziragatse ariko abashuti be baramubwira ngo niyihane ngo niyature muri make nagira ngo nkubwire ngo ntago Imana nta muntu ntago Imana bayiguteranyaho kuko Imana izahurara naho wirirwa undi abandi babosi rero baraguteranya bikemera bakanakwirukana ukazira ubusa ariko uyo mwami iyo yaguhamagaye ntago ajya yumva amabwire nta mu bose rero umeze nka Kristo ndiko ubutumwa buvuga ngo itware neza abazagusimbura barahari nashakaga kubanza kukubwira ngo Imana nikwirukana nta nundi boss uzabona ninde wamera nka Kristo umugabo uhamagara atarebye diplome umugabo utinyuka agahamagara abayaya barwese amadongo ngenge mbabwira ko nari umuyaya ibyo kuvuga ngo gutanga ubuhamya ngo nukwimena inda nzabutanga nzabivuga ntago nzareka kuvuga ko umwami wanjye yankuye ndakurahiye naho byanjyana muri gereza nabivuga ijambo rivuga iki ngo numara kumwemera nk'umukiza wawe ngo ujye uhamya mu bandi ibyo yagukoreye kugira ngo n'abari inyuma bamenye ko Imana igira neza erega hari abayaya nabo bari mu buretwa bw'ubuyaya bagomba gukumenya ko Imana igira neza kandi ko Imana iriho ibaze rero uyu mwami nukuri birashoboka ko yari kujya mu muryango wanjye hari abakobwa beza bize wokabyarawe beza bize ikajya kubihamagarira di ariko irakata bose bakataho iraza iza kureba indushyi iraza iransanga muri ubwo burushyi no mu mubabaro nikodeshereza nduruhinja irangije isuka amavuta siva kwa Mungu kandi reka nkubwire ntago nimikiwe mu gishanga njyewe ndakurahiye
Hallelujah. Ntago nimikiwe mu gishanga kandi amavuta nasutsweho ntago arayo mwicupa ahubwo nayo mwihembe. Imana irazi yasukaho we ibwira Samweli ngo nuwo nguwo nuya musukeho. Nta wundi mu boss umeze nka Yesu zaba. Nta wundi boss. Hallelujah. Nta wundi boss. Nta wundi boss. Imana idatinya abantu barwaye amavunja. Uze abantu Imana yahamagaye babakozi b'Imana. Bari barwaye amavunja. Imana iti nzayahandura igafata igikwasi ikaguhandura. Ko Imana atari n'umwibone se. Ikayahandura. Igatinyuka kuguhagarika ku ruhimba imbere imbere mva imbere y'abana bavutse babishaka. Ubundi muri isi hari abantu bavutse babishaka. Yego kabisa. Hallelujah. Imana rero oya nashakaga kubanza kukubwira ngo Imana nikwirukana. Nta wundi uzabona nkawe. Nta wundi mu boss mwiza uzabona nka Kristo. Umva nkubwire. Uzi ko Imana iyo yaguhaye akazi no mu gihe cy'ubusaza utagishoboye kugakora igushajisha nabo wabyaye. Iragushajisha n'ukuri. Kandi ntigigukata kereka iyo witwaye nabi mu murimo. Nta nubwo Imana ijya yirukana. Ubu mubona dukorera Imana ntabwo turi abakozi b'ejo n'ejo bundi. Turi abakozi b'ibihe byose. Tuzakora mu minsi yacu yo kubaho. Tuzakora kugeza dutashye. Tugiye kuruhuka imiruho n'imihati. Yego. Imana ishimwe. Narindi kubabwira ko nta wundi boss wabona umeze nka Kristo. Kandi ahemba neza. Nagira ngo mbabwire ukuntu uyu mugabo rero ahemba neza. Ubu umuntu ashobora kuguhemba. Akaguhemba amafaranga. Yamara kuguhemba byana bangombwa akakongerera umushahara burya ngo abayakwemeje kandi koko nibyo ariko nagira ngo nkubwire uyu mu boss witwa Yesu mu bintu guhemba iyo guhembye akaguhibira inurugero aguha ninda yo kubirya nkubwire se akurinda umwijima akakurinda umutima akakurinda akakurinda n'indwara wanazirwara akagukiza kuko ni dokteri kandi ni umuspecialiste ni inzobere ku by'ubuvuzi ni inzobere reka nkubwire ntahemba inote zonyine ahemba n'uburinzi niyo uri mu muhanda akurinda impanuka reka nkubwire niyo ugeze urubanza uyu ni umubosi mwiza ariko abandi ba bosi reka nkubwire niyo ugiye mu rubanza urirwarizo kwishakira avoka ariko uyu nguyu ahinduka umumetre waba ufite urubanza akaruburana nta mubosi umeze nka Yesu nakwirukana mu murimo uzagende wipfire nta umubosi uzabona nkawe kandi reka mbabwire hahirwa abantu ahamagara akabatera mu bikari bye hanyuma bakibanira nawe ubuziraherezo nimba ari ikintu cyiza kibaho ni ukunezezwa n'uyu mugabo no gukorana nawe nagiye numva abantu bagiye bavuga ngo bashatse kumfasha gukora baranga ndanga cyakora muranasuzugura rata ngo mwashakiye akazi ndangaharya ngo munyigisha gukora bababwiye ko njye ndi umushomeri nta soni koko ubu rero uzi ko njye ndi umushomeri mwafashe rero ibintu by'Imana mubitesha agaciro muzi ko Imana idahemba muzi ko Imana ibintu byayo ari ibintu bitagira ireme njye nashakaga kukubwira ngo naho waba uri boss uhemba ngayo ntushobora kunyirukana kuri uyu murimo kuri aka kazi k'uyu mu boss ntago ushobora kurekana n'uyu mu boss ntago bishoboka kereka ari wumbwiye ati nkwemereye ko uzajya unkorera ukajya no gukorera uriya icyo gihe afite uko yabigenza ahubwo se wakoreye Yesu wakifuza no kugira ibindi ukora mwebwe rero mugenda mubivanga vanga hari umuntu Imana yemerera gukora ikamwemera no kuvuga ubutumwa hanyuma rero ntimukangireho ikibazo ntawe nzasabiriza ntawe nzategera ibiganza hawe nzatakira kandi nzi ko nkiri muri ubu buzima reka mbabwire imiryango y'umugisha kuri mama Charlene irakinguye kuko nkorera umugabo urutabagabo kandi nkorera umubosi urutabandi ba bose nimutuze rero nimwihangane uyu mugabo ahemba neza Imana nishimwe narindi kukubwira ngo nakwirukana mu kazi hawundi uzakaguha hanyuma ndashaka kubwira abakozi Imana yahaye akazi narindi kubabwira ukuntu ari umubosi mwiza nje ko kubwira ngo nunamuhomba nta wundi mubosi uzabona umeze nka Yesu wari wabona umuntu kwishingira akakwishingira nabo wabyaye yarangiza akavuga ngo nabo zukuru bawe ndabishigiye
oya yaragize akavuga ngo nubuvivi bwawe nubuvivure bwawe ndabwishingiye. Haleluya. Wari wabona umuntu uguhemba yanagukebuka gakebuka bamuvukana yagukebuka gakebuka bamuturanye yagukebuka gakebuka n'inshuti kubera kunezezwa nuko umukorera neza abantu bose bakabyongukiramo. Nuwo wabwira uti uyu muntu ni inshuti yanjye boss hari ikintu musabiye agahita agikora kuko ari inshuti yawe nta mu boss umeze nka Kirisitu. Hanyuma ndashaka kubwira ibyiciro byose abakozi Imana yahaye akazi nagira ngo nkubwire ngo Imana irirukana. Ntuzongere kwidegembya ngo ubikore uko byumva. Nimba yarakugize umuririmbyi ntago wemerewe gusiba korali. Nimba yarakugize umupasiteri ugomba kubawe. Nimba uri umushumba genda ubawe. Nimba uri bishop nubewe mukorere neza. Nimba koko witwa umukozi w'Imana nkuko birirwa babiguhamagara nkuko abantu babizi nubu umukozi w'Imana wizana impamvu wizana impamvu mu murimo wigira ibintu yereka kandi nkuko utifuza ko ibyawe bipfa umurimo w'Imana wipfa. Nawe byo kuvuga ngo ibintu by'Imana bibayemo ntiwanazatera imbere impamvu mutateye imbere nuko mutabibayemo neza kandi kindi igeragezwa ry'Imana yarabagerageje birabananira. None se koko nimumbwire wari wabona nk'umukozi ahamagarwa uyu munsi yagera ku kazi ngo nibamuzamure mu ntera ibyo se wabikuye hehe? Bosa kuzamura mu ntera bitewe nuko yabonye witwaye numuboye wawe wo mu rugo uramwongeza bitewe nuko yakoze akazi neza yagakora nabi ukicuza n'icyatumye umuha yo mwavuganye byanaba ngombwa kamwirukana. Ntabwo Imana rero nayo ari yuza ngo urabatijwe ngo iguhaye impano ikugabiye umurimo ngo nihite kuzamura ndakurahiye. Hari igeragezwa ugomba kubanza gucamo yee uziye guhamagaye uri umugore ukuntu ibanza kukugerageza. Eh, aba mama bona abana beza akicara ati ndatwite. Ndatwite rwose. Ese mukozi w'Imana twagukura. Yewe sigaye ntwite ariko sereka mbabase. Umuntu twita akajya gucuruza, umuntu twita akajya mu kazi kucyo adatwita ngo ajye no muri korali. Ariko muri abahanga hanyuma ukibwira kuri umunyabwenge, ukibwira ko Imana yawe wayemeje kumbi yashyizeho ibizero. Imana ikareba iti umugore ko abasha gukoropa kuki atabasha kujya kubwiriza eh kubasha gufora ikirundo cy'imyenda y'umwana wawe kuki icy'abana bawe bangaye barindwi da batandatu kuki utari kubasha kujya mu materaniro. Hanyuma nimwe mwigize gutyo ntabwo Imana ihita iguha promosiyo nta nubwo Imana ihita ikongeza umushahara irabanza ikareba kutari umunebwe ikareba kutari umunyabute ikareba kutari umunyabwoba ikareba ko nimba bazagukanga uzahita wirukanga byose irabireba. Iyo imaze kubona uri umuntu umeze gutya ihita iteraho kashe igahita isinya kontara burya nayo irayigira. Hari n'abantu batarasinya kontara Imana rero iguha kontara ari uko yamaze kubona ko ibintu ari sawa burya Imana arakugerageje. Hanyuma wanamara kubyara mu murimo w'Imana uti ndi kukiriri ese ikiriri bakimaramo amezi abirima ubuse nta muntu byara uyu munsi bugacya ajya gushaka eh gushaka inyanya n'intoryi zo gucuruza nese umuntu yabyara uyu munsi akajya gucuruza kuki atajya no kurepeta cyangwa kuririmba ee erega nimuha agaciro umurimo w'Imana. Ikindi ntabwo umurimo w'Imana ari akarima k'igikoni umuntu ahingamo ibyo ashaka agahinga uko ashaka yego ee Imana yarabagerageje kandi bamwe yabirukanye mukiri mwigeragezwa ikaguhamagara uri umuvuga butumwa wagera mu iteraniro Imana itivuga ibi yamara kukubwira ngo uvuge ibi ugahita ukebuka umuyobozi ugakebuka abakristo uti ibintu nimbivugara ibintu nimbivuga ntibinkoraho ibaze ubuse koko Imana ya Imana yaguha promosiyo utinya umuyobozi ugatinya umukirisitu aho gutinya Imana buryite gushyiriraho zero nuko utabiza. Abantu benshi rero mwapfiriye muri stage eh Imana yiguhamagaye mu muhamagaro ibanza kukunyuza ahantu ngo irebe kuri umukozi uzabishobora kubikora. Hanyuma rero nubwo mwibwira ko Imana idafite urupapuro irarufite eh
mana irarufite iyo uvuze uti ibi bintu nimbivuga abakristo bararakara hita ishyiraho zero iyo uvuze ngo ibi bintu nimbivuga pasteli ntazongera kunumira ishyiraho ikindi kirayi ubwo mvuze zero hanyuma iyo uyibwita izuba niryisha ishyiraho indi zero iyo ubwiye ngo ndabona imvura ikubye uhita ishyiraho zero ariko ibaze nk'umuntu wananirwa kuva mu mudugudu ajya mu wundi n'amaguru ngo ategereje ngo bamwoherereze itiki iyo byanze rero kandi bona ko amaguru wayagenza ihita ishyiraho zero nagira ngo mbabwire ngo abantu muvuga ko Imana idahemba Imana irahemba ahubwo nimwe mwananiwe igeragezwa ryayo ariko umukozi wahembwe n'Imana umuntu wabanye n'Imana igeragezwa ry'Imana akaryihanganira agakomera ubari kurya kubihembo ndashaka rero kubwira abakozi Imana yarambwiye ngo nimwitware neza basimbura barahari Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo aho mwavuye hari yabandi aho yakuye abasinzi basigayeyo aho yakuye abasambanye basigayeyo aho yakuye abajura basigayeyo aho yakuye indaya zicuruzaga ziracyahari aho yakuye umuntu wese baracyahari buryo Imana isubiyeyo yazana abandi bajya mu kimbo cyawe ukimara kumva ubu butumwa isubireho ubwira Imana yirengagiza iminsi yo kutayikorera kwawe ikugirira imbabazi zivanze n'impuhwe uyibwire ngo winyaga umurimo uti nubwo nta wukoraga ariko mfasha umwanzuro yibwire ngo nubwo nkukora naba ariko sinzongera yibwira uti sinzongera kuba ikigwari impamvu n'inzitwazo ndabiretse ubwira uwiteka umuriri ruboroge utundinde gusimbuzwa abandi Imana ntizagusimbuze ukomeza ukorane n'Imana nukorana n'Imana neza uzagira amasaziro meza nukorana n'Imana neza izaguhagararaho nk'umukozi wayo njya ndeba uwite kuko yagiye turwanirira kuva kera burya kandi uri mu murimo w'Imana uzi ko abantu bapinga Imana abantu mutemera Imana mutamenya imbaraga zayo ubusa umukozi ko ahura n'ikibazo reka nkubwire umukozi yahuye n'ikibazo mu kazi ahita ahamagara shebuja ati boss havutse ikibazo kiniki boss na wakaza nka boss niyo mpamvu no muri uyu murimo w'Imana iyo duhuye n'ikibazo duhamagara boss urumva ngewe sinshobora guhura n'ikibazo mu murimo w'Imana ngo njye guhamagara ribu nta nubwo nahura n'ikibazo mu murimo ngo mpamagare police nahamagara nyiri umurimo wampaye akazi yego kandi kindi singomba guhangayikira umurimo kuko iyi company si yanjye ntago uyu murimo ari uwanjye ntago ari iryanjye ijambo vuga si rya mukesha Imana emerita ntago ari ryo sogo kuruyandaze ntago ari ryo navanye mu muryango wanjye ni ijambo rya nyiri ijambo ubwo agomba gukora iki agomba kuhagarara ku mukozi agahagarara ku ijambo rye agahagarara ku butumwa njya numva abantu bavuga ngo ubutumwa buzapfa niba upfa buzapfa ninge uzabubwisha se ubwo se nyirabwo nyine natabuhagararaho bugapfa birandeba ngi hari ibintu bitandeba ngomba kubwiriza nkakorera Imana nkanyura mu murongo mwiza Imana inkeneyemo hanyuma ibyo kuvuga ngo ibi bizica ubutumwa ariko abantu bigize abahanga barakabya bigize abanyabwenge barenze urugero njye ngomba kubwiriza ubundi nkajya mu buriri nkiryamira namara kuryama boss akagenda ubutumwa bw'akabuherekeza bwazamo ibibazo akarwana urugamba bwazamo ibintu bihungabanya umutekano wabwo akarwana atarwana ntibindeba umukozi yari mu kazi akora akazi neza ibindi ibibazo byo mu kazi agomba kubwira boss hanyuma ndimo ndasoza nashakaga kubabwira ngo Imana yarambwiye ngo mbabwire ngo nimwitware neza bazabasimbura barahari mbese waruzi ko abasimbura bahari wicaga umurimo uzi ko abasimbura bahari uzi ko nta mwanya n'umwe Imana ifite idafite uwo izasimbura Yesu rimwe hari ijambo ryiza yavuze baburahamu ngo nibiki ngo muri urubyaro rwe ngo kuko muri ibi byatsi nshobora gukura muri urubyaro rwa Burahamu nangira ngo mbabwireka nitangeho urugero neka mbare njye witangaho urugero ntubona nkubu nigeze uwa hatari nkica umurimo w'Imana
nkigira umudanje nkuko njya mbona bamwe mwigize. Imana ishobora gufata umuntu w'indaya wicuruza aka kanya ubutuvugana ikamukarabya mu isegonda, ikamusiga mu isegonda, ikamwambika mu isegonda, igahita imupakira mu ibintu biruta ibyo yampakiyemo ako kanya uwo mwanya, igahita imuha bibiri tugenda ujye kusimburira mama Charlene. Imana rero ifite abakozi. Uhereye nonaha fata umwanzuro, izaba gusimbuza, iracyafite abagabo bashaka gukora, ifite abagore, ifite abasore, ifite inkumi, Imana ifite abashumba, ifite abantu yakuramo abashumba, kandi reka nkubwire, ifite ubushobozi bwo guhindura mu kanya gato nkako guhumbya. Reka nkubwire kandi, naho umudugudu cyangwa paruwasi yose yakigumura, Imana ishobora guhita irema abandi bantu ako kanya bagomba kuyikorera. Soza nagira ngo nkubwire ngo nimba hari ikigo kitazahomba ni icyo uyu mugabo witwa Uwiteka. Umva, ibigo bizahomba, abantu bahombe, ariko Imana ntishobora guhomba mu murimo. Bamwe barapfa abandi bakavuka, bamwe barivumbura abandi bakizana. Imana ifite rukuruzi, ifite ubushobozi, kandi aho yinjiye hose barakingura. Yego, kandi uwihamagaye haki ntarenzaho. Yego, nta muntu Imana yakwitumye ngo ndashaka kuguhamagara, njye Uwiteka ndaguhamagaye, ntago wayinanira kuko ifite imbaraga, ifite ubushobozi. Mureke mbabwire, Yesu ahamagara abigishwa be. Yewe, Yesu afite imbaraga n'ukuri, nahabwa icyubahiro. Yajyaga agatambuka ngo yigeze atambuka ku baroba, arabareba ati shaba abana bazi kuroba amafi neza, bashobora kuzandobera abantu. Ahita avuga ati ngwino nzakugira umurobyi w'iki, nzakugira umurobyi w'abantu. Reka mbabwire, bajugunye icundura kandi bari bafite imiryango bakomoka, ntago bigeze bajya gusezera, bahitaga bashorerana na Yesu kubera rukuruzi y'imbaraga yari afite. Kandi reka nkubwire, ntako bisa gukorera uyu mwami. Njye nta n'undi mu bosi washobora, ya nta muntu washobora, we nta wundi muntu washobora, nta nubwo nabishobora. Ibintu nabonye kuri Yesu nta wundi muntu bifite, nta wundi rero twashobokana usibye Kristo. Ni umuntu wumva, ni umuntu. Reka mbabwire ikintu yigeza nkorera rimwe. Kera narabwirizaga ariko nari n'umutayeri, naradodaga, naratangiye no kwiga izindi mashini, narapanze imishinga y'ukuntu ngiye gukora atelier yanjye, mbonereho n'umwanya wo kubwira abanyigishije akazi ko batandusha gushaka imishinga ntimwabindusha. Uyu mugi nawe ujemo ndi uruhinja. Yego, nabo babyumve. Hanyuma ndabipanga ndabyuzuza, ariko ntangazwa n'ijambo yambwiye Yesu. Yari ansanze arambwira ngo njye ntago naguhamagariye kuba umutayeri. Ikindi ndashaka kukuruhura, ntago nshaka kuzajya ujya kudoda ngo ujye no kubwiriza. Ndashaka kugusigira akazi aka imirimo ibiri, ariko ndamushimye. Ngusigiye umurimo wo kurera abana bawe, kandi nuwo kunkorera. Mureke mbabwire, nimba hari ibintu byamvunaga nari ngiye kuzasara mu mutwe, ni ukujya kubwiriza ijoro n'amanywa, kandi nkajya no kudoda. Kandi nagombaga kubahiriza gahunda za bundodera, kandi nagombaga no kubahiriza gahunda ry'ivuga butumwa. Ibyo bintu byaramvunaga, ariko Imana ndayishimye, ni Imana iturebera. Irambwira ngo nguhaye akazi ko kurera abana bawe, kandi nguhaye n'akazi ko kunkorera gusa, ibindi bishyire ku ruhande. Reka mbabwire ikibazo nahise ngira gikomeye. Naravuze nti iyi nta Mana irimo. Imana yambuza gukora ndera abana batanu njyenyine, ikahagarika akazi nakoraga. Nigira umunajyuwa nka kumwe mujya mwigira abanajyuwa, mugafata imibare yanyu mukayivanga n'iy'Imana, kandi ntibijya bihura. Ntabwo bihura, Imana ifite imibare yayo. Nanjye mba najyuwa rero, nanjye ndakwigana ku munajyuwa. Nkubita uyu mubare nte wapi, nta Mana ivuga gutyo. Kugira ngo Imana inyereke ko ari yo, uhereye ako kanya nabivugiyeho, ihita ihagarika abakiriya bose nagiraga. Kandi njyewe bari barampimbyira ijase mu kudoda, nagiraga vuba, nta n'umuntu nagiranaga nawe ibibazo, kandi nari nzi guhimba moderi, nzi no kudoda neza. Imana ihagarika abantu bampaga ibyashara, nkajya mbura itike injyana Nyabugogo. Icyo gihe byari ijana, nari mfite iseta y'aho nkorera ku buntu ntawe unyishyuza,
n'ibintu byose barangiriye imbabazi nta kintu nishyuraga imana ihagarika abakiriya ntangira kujya mburi jana rimanukana nyabugogo ibaza umuntu wagiye kudoda nkabura nirinzamukana ndagenda inzariranye ca nabana banje turasonza ngiye gusenga ndi gusengera akazi ngo mana mpumugisha irambira ngo narakubwiye ngo kura umutwe ku mashini genda ujya kuyibika nzagutungira mu murimo wanjye mwijya rero kunyohereza mu kazi ntimundusha gushaka amafaranga kandi nge nana yashatse nayabona ariko ndi gukorera imana ya Isiraheli kandi ntacyo nyishinje nzi neza ko nge nabankomokaho tuzaramira mu buntu bwayo kandi tuzasaza neza abana banjye baziga amashuri yose bazabasha kandi nanjye nzi ko nzagera amasaziro meza kubwo gukorera imana ubwo nagira ngo nkubwire ko nawe imana irabishoboye nkimara gufata imashini ndayibika mu bwenge bwanjye nyine nibyo numva ko ngiye gukorera imana gusa kuko ni nibone ibimenyetso bifatika mpita ntumirwa ahantu kwigisha nibature icyumweru cyose nibwo bwa mbere nari ntumiwe kwigisha nibature icyumweru cyose nibwo bwa mbere nibaza ibintu nzavuga icyumweru cyose numva sinzabibona ntangira nanjye gutegura nka kumwe abantu basomye bategura ijambo irambwangurega wikirushya muri byinshi wigana abandi nzakubwira ibyo uzavuga kuwa mbere no kuwa kabiri no kuwa gatatu no kuwa kane no kuwa gatanu gutu uzasoza ku cyumweru naguhaye ibyo uvuga icyo gihe Imana integurira icyigisho cyitwa kwimuka tugatura mu gihugu cy'umwuka nakigishije icyumweru cyose ngeze ku munsi wa kane maze gutaha ndyamye Imana irambwira ku munsi wa mbere irambwira ngo muri nibature ngo mpaguhereye umugisha kuko wanyumviye ngeze ku munsi wa kane umuntu arampamagara ngo niwe mama Charlene inti niwe ngo nakumvise ubwiriza Imana integeka kujya nkoherereza amafaranga buri kwezi hanyuma ubitsa muri he banke narifite konte ariko nyine itagira ikintu kibaho mbwira Imana mu mutima inti ndagira nte ko banayifunze nkibitekereza mu mutima namwatingiye kukohereza yo gufunguza konte ubundi nzajya nkoherereza 50,000 buri kwezi ye baba data mpita mvuga nti ntiwumva uri imana ni wowe umpamagaye reka nkubwire imana nikubwira ngo nkorera ntugire ibindi ukora ikizabikubwira nuko utazaba umwisikoro ntuzaba nibandi kugira ngo ubeho izigwatiriza nk'umukozi yasinye nawe kontara ibihumbi 50 muri iki gihe kuri mama Charlene mana yo mwijuru yari meshe kuri nge noneho si ugushyira makabaraga imana yagura imbago ndatumirwa mu midugudu no mu maparuwase imana irampezagira na niyi saha narahezagiwe kandi mu minsi yanjye yose yo kubaho nzahezagirwa hanyuma nagira ngo bwira abakozi ngo tugiye gusenga bwira imana ngo mbabarira bwira imana ngo sinagukoreye bwira imana ntikwirukane mu murimo ahubwo nusubukura amasezerano buri wese ahagarare mu mwanya we korera imana utagize icyo witaho korera imana mu bihe bigoye no mu bihe bitagoye korera imana kugira ngo musinye kontra korera imana nawe ntaguzikorera amaboko ariko nudakorera imana n'amaguru zayagerekaho tugiye gusenga ngiye kugusabira imbabazi ubwira imana uti mbabarira ngiye kongera ngo ukorere ntunyirukane imana ifite ubutware imana ifite ubushobozi imana y'imbaraga zitarondoreka wambara icyubahiro wambara no gukomera ugira neza bugacya bukira ndagushimye kubw'ubu butumwa ugejeje ku bakobwa n'abahungu bawe ku bwoko bwawe kubari mu bihugu byinshi kandi bitandukanye ni wowe wagira ngo bavure wagira ngo bakize kugira ngo bagume mu murimo wawe dore baguciriye bugufi barambuye ibiganza mana bagirira imbabazi umurimo wawe barawishe kandi bamaze kumva ubutumwa bw'uko uzabirukana mu murimo ariko nibagucira bugufi ubahindukirire nibagaruka mu murimo ubahe inkomezi bagirira imbabazi mwami mwongere mukorane mwongere mubane ubu butumwa bugeze kure bushyigikirwe n'umwuka wera kandi ubuhezagire ubuhumugisha mana buhindure benshi kandi umurimo wawe wamamara urusheho gukorwa dusaba iyi si yose mana turayisengeye
ndetse n'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Turasengera ibihugu by'abaturanyi, turasengera mu bihugu byose biri ku isi. Rambura ikiganza cyawe abatarakumenya nibakumenye, kandi ishyigikira abakozi, ishyigikira abakozi, bashyigikire, baramburira ikiganza, rambura ikiganza ku bakozi abari mu bihugu bitandukanye. Ndabasengeye Mana, marayika ushyigikira abakozi, azenguruke ku isi, ashyigikira abo wahaye imihamagaro, kandi shyigikira amatorero, shyigikira abakozi bari hirya no hino, shyigikira impano z'abanyempano, izazimye ngwino zatse, kandi zasinziriye uzikangure, zikore mu kuri no mu mwuka, kugira ngo zitabare isi, kuko ugiye kuza gutwara itorero. Ndakubashye Mana, kandi ndagushimye ko wumvise uku gusenga mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana rero y'amahoro nibaho umugisha. Mbifurije amahirwe masa yo gukorana umurimo w'Imana, kandi mukorane nayo, kandi nimuhumure Imana yemera guhenda hendwa. Hanyuma nimero zanjye za telefone ni 07 8 3 5 4 2 6 6 8. Imana ibaho umugisha.